Na Rose nta gahinda baguteye? Akahe gahinda se bantera? Ese uzakomeza kubabeshya ryari kutari kuri mama wabo? Ariko urumva njye nabona imbaraga zo kubabwira ngo ntabwo ndi mama wabo. Reba abana aho mbagejeje bamaze gukura, njye mbabwire ngo ntabwo ndi mama wabo. Birangora rwose, ntabwo nabona umwanya wo kubabwira ngo ntabwo ndi mama wabo, kuko bari abana bazi ari batoya. Rero kubabwira ngo ntabwo byashoboka. Ni ryari bazamenya ukuri ko ba mama wabo bahiriye mu nkongi y'umuriro? Umenye ko ariwe wayiteje iriya nkongi y'umuriro. Niyo mpamvu rero utababwiza ukuri. Si umwanya nawubona, nta mwanya nabona. Umenye turi mu mitungo yabo gatoya, nubabwire uzayisohokamo. Nta n'icyo bintwaye, ngewe nayivamo, ariko ntumubwije ukuri. Wabyumvise? Nimbona umwana nzabimubwira, ko nta mbaraga ubu nabona akanya. Okay, sawa. Bite Jori? Ni byiza. Ese ko mbona utishimye? Nakwishima nese kandi utabona unyitayeho. Ese sinakubwiye ko icyo uzajya ukenera cyose uzajya umbwira, nta kigo hari ikibazo? Hakuranze none ntabuzwa, wabuzwa n'iki kukimaze? Ariko sindi kumva impamvu ukiri kuvuga gutya. Ariko ubanza urimo kwiyamamaza. Ngo? Uri kwiyamamaza se? Ariko se kubera iki undi kumva ufite umunabi? Ni ibihe bibazo ufite? Ibibazo? Urabona hari ibibazo nikoreye, ahubwo urimo urata umwanya wanjye wose. Umva imbere ujye mu byo wari urimo. Ngo? None se wagira ngo mbisubiremo? Wasubiye mu byo wari uri gukora ukamva imbere. Umva imbere? None wagira ngo mbisubiremo se? Ariko mujya munsetsa. Mwabase mwaje nje nzabereka. Cyangwa nicyo wankereye wishake ibanje. Ese mwigeze muvugana na Joro? Tuvugana iki? Ko nabonye yarahindutse. Ku byerekeranye n'ababyeyi bawe. Se umuvane none bigaruye kandi. Umva nkubwire. Niba udashoboye kubwiza abariya abantu ukuri, ngo hari ibyumweru 2, kuko njye ntabwo nabivamo. Ugiye kubikemura ukoresha ababyeyi babo noneho? Umva, reka nkubwire. Uko mbikora kose nta na kimwe kikurebaho. Icyo nzi cyo, niba utabwije ukuri, njye ubwanjye ngiye kubyikemurira. Kwirirwa ndara mpangayitse ari we ibi byose wabinteye. Ariko na bamwe mbazane hamwe baguhangayikisha wumva, kuko nanjye ntabwo nishimye. Ariko ubundi umuntu arendiye yiga akarangiza kaminuza ataramenya izina ry'ababyeyi we gute? Reka nkubwire, ubwo mvuge ko byakunaniye. Nibirenga icyo gihe nguhaye, nibirenga ibyo byumweru 2 nguhereje, nukuri nibwo uzambona. Nawe ntuzabice nkoresha umuvandimwe wanjye, mbabarira. Yurumva nzajya nirirwa mpangayitse hejuru ya buriya bushyano. Nawe ugiye kubica noneho? Ni njyewe ubizi icyo ndi gukora. Komereza uraruhagaze. Bimeze bite? Sha bimeze sawa. Ni sawa se? Ko mbona muri kwiruka mwese hano. Twari tuvuye. Hano tujya mu rugo. Ni byiza. Sinese kuri wenyine. Sha ndi njyenyine. Rose yaragiye muri Kenya. Se yaragiye. Ntabyo yababwiye se? Nose Marone ntabwo yabibabwiye. Nta muntu n'umwe mu rugo ubizi. Nawe ntabyo azi. Ahubwo sinzi uburyo yagiye atavuga. Buriya yari ari kwihuta niyo mpamvu. Nose ubwo azagaruka ryarira. Ashobora kuzigayo. Azigabayo. Cyane nyine nari nibagiye kugupereza ata. Uyu ni murumuna wacu. Twishimiye kubamenya. Natwe twishimiye kubamenya. Nitwa Jolly, wowe witwa? Nitwa Frank. Frank? Yeah. Ufite n'izina ryiza. Sha nawe tu. Merci. Ndimo ndihuta. Nshaka kujya hirya nyine. Ikibazo tuzasiba. Koko se? Asa. Se Jolly ko naje nkakubura. Uragiye he? Numbura wanshakaga se? Nagushakaga mwana wa. Uri wambuze? Nakubuze. Harya ngo ubuze mwana wa. Mwana wawe. Mwana wawe. Wowe. Urumva nose urumva ari ikibazo. Nawe mwana wanjye mba nguhangayikiye ko. Ngo? Ko nawe wigize ibintu hasi. Ngo mwana wawe. Nje ariko manzi uri kurota. Nose nawe nakubyaye. Wowe umbyara njyewe? Nakubyara. Ariko wanza sinzi ngo mama. Reka abana b'imisi mwibonye ibiki. Agasuzuguro ufite ubundi ni nyabaye. Agasuzuguro kanyigishije. Ahubwo nta mwanya mfite kuvugana nawe. Reka nkubwire. Guhera umunsi ntuzajye unyita umwana wanjye, ntabwo ndi umwana wawe. Unyita umwana wawe mu buhe buryo? Ariko wigize rupita kabisa. None uwo mwana wawe. Maze kubyimba cyangwa araganira na musaza wanjye nyine mwiza. Wasanga yaramubwije ukuri. Ndaje gucunga. Siko muratinze gutaha. Shabyiyurire Imana uraho uragaramye. Urasamye uragaramye wibere kuri chat twebwe imvura yatwishe. Nose mbigenze gute? Amana siko bujyana n'amakuru ufite. Byagenze gute se? Sheri wangu yagiye muri Kenya. Se Mike, ko tatubwiye ko sheri wawe yagiye muri Kenya gusura mama mudogo. Ndabizi ntabwo yagenda atanseze. Sha yaragiye rero. Reka ntabwo bishoboka rwose. Sha yaragiye kabisa. Nese wabibwiwe n'iki? Wabibwiwe n'iki? Nese uzi tuvuye he? Nese niho muvuye? Siho tuvuye ariko twebwe dufite amakuru. Reka nkubwire rero. Uyu muhungu Paul arashaka kubateranya bya bindi bye. Ako se ndinda mbateranya, ndavuga ukuri ngo ndabateranya mana. Agiye reka ariko. Ntabwo yaba yagiye atambwiye. Mane we mwizera yaragiye. Nese mwiruka kuvugana mbere yo kumbwira gutyo ubundi. Ntabwo duruka ariko ngenda mwizera pe. Oya, uriya mukobwa ndabizi aramwizera aramukunda. Aha, kandi icyawe ntaho kijya. Reka izo buraga mwana urashaka kubateranya we bya bindi byawe. Uriya mukobwa aramukunda ndabizi. Ntabwo mbateranya nyamara. Ntabwo yagenda atamubwiye. Ubwo ndaza gushaka ukuntu tuza kuvugana. Sawa rero ushaka umuvugishe nta kibina. Yeah. Muvande, ko Jolly yambwiye nabi ejo bundi nta kintu ugeze umubwira. Wahora niki? Mu minsi yashize. Uzi ukuntu kambwiye nabi. Kariya kana ejo bundi kambwiye nabi karambwira ngo ntabwo uri mama ngo ntigeze undera. Yibaza kana nafuriraga ejo bundi. Kakambwira ari amagambo nkari. Bye byarangiye. Ariko kumbwira se ngo warareze ukarera akantu kakavuga amagambo ameze kuri muvandi narareze ariko reba nka karaka reba nka mukuru turaganira agakora imirimo ariko kariya wakabwira iki? Numvishije ntagafata urumva ntagafata agakana reka nkubwire hama biriya byose niwe wabyiteye. Reka niba wishe umuvandimwe wanjye nawe. Ese ibi byose turi gukora buriya baramutse barabimenye? Ko mumbana mu gaceceka? Oya Jolly, turi gutekereza ukuntu tugiye gushakira akazi keza, ukabona amafaranga. Mushakira akazi? Yego. Ubu mwicaye aho ngaho mutaye umwanya wanyu ngo murimo muranshakira akazi. Yego mana y'akazi. Kumva atari ibintu byiza. Icyo nifuzaga nagira ngo ubone akazi keza, ubone amafaranga, ugire n'icyo ugeraho mu buzima bwawe mwana. Ubu se murabona ni iki mwangezaho mwebwe? Jolly humura turagukunda. Ibyo ntabwo mbyitayeho, nta rukundo rwanyu. Uyu waradukwetse. Reba ukuntu tukabwiye ngo ni akazi. Mujwe katubwiye. Kihorere. Oya. Asigara Fure. Wowe muri iyi minsi ko mbona wihebye cyane kuko uriya mukobwa atazagusaza. Shama ntabwo wabyumva. Kubera iki nabyumva se? Ariko ubundi urinda ukunda Rupita nka ziriya wabuze abakobwa ubu muri Kigali nta mukobwa muzima urimo. Ase Paul nawe ibyo ngibyo jya ubyihorera, wajya ureka guca intege Garafurere wacu. Ase ubu wowe ubona ari ukumuca intege, ibintu mvuga ntabwo ari byo. Ubundi iriya Rupita ubundi muri Kigali wabuze abakobwa bazima ukunda. Man uriya musisita ndamukunda pe, ku buryo ntanamubuze mu ubuzima bwanjye bwahagarara. Ahubwo njye ndi kubona icyo usigaje, uri kumva nawe mu minsi mike urajya kwa Makuza. Man ntabwo wabyumva. Urajyayo da. Uriya mukobwa ndamukunda ku buryo n'ubuzima bwanjye pe nakemera nkabuhera. Ahubwo reka nkubwire, mbona ushobora kuba ufite ikibazo. Iyo ntabwo ariyo nama wakamugiriye, ahubwo mbona bizarangira bagufunze. Bamfunga? Wese ntuhari ngaho mugira inama. Ntuhari. Ahubwo uriya mukobwa nashobora kuba yaranamuhaye karya ukumve. Cunge sana wowe. Se mani karya ukumve ko mpara numva babivuga, karya ukumva ko nta gake. Ubwo nyine yaramuroze ni icyo utumva se. Mbese iyo baba baramuroze ntaba yarapfuye? Tubyihorere mwana we ntabwo ubizi. Ahubwo ujye umucunga atazajya kwa Makuza kuko ndi kubona atangiye. Ahubwo bazagufunga. Reka tubyihorere. Ese Jolly kuryamye mu ntebe? Jolly kuryamye mu ntebe ntabwo uzi aho uburiri buri? Ariko wowe nawe waranyobeye. Kuryama mu ntebe se hari ikibazo? Ubwo se dutunguwe n'abashyitsi bakaza bagasanga uryamye mu ntebe kandi hari uburiri. None se abashyitsi nibo bafite agaciro kundusha? Oya, nagiraga nkubwire ko kuryama mu ntebe atari byo. Genda ujye kuryama mu cyumba mu jya ku buriri. Chambre yawe urayizi aho. Mbabarira mva nkubwire. Gabanya amagambo ya n'amatiku. Umunsi uzajya umva ushaka kuvugana nanjye, uzagenda ujya witoza amagambo ushaka kumbwira. Ngo? Ubwo urumva ibyo nkubwiye ari ikibazo pe, ku buryo warinda iyo uvuga gutyo. Komeza uryame. Komeza ndyame ahubwo ndaryama n'inshuro 1000. Maria. Ukarame? Ngewe agasuzuguro kari muri uru rugo ndakarambiwe. Akahise kandi? Ejo bundi Mariya Jori yaransuzuguye, urumva, kuri rwa rwego rwo hejuru. Nabuze ikintu namukorera. Jori mwapfaga iki na muyomba wawe? Nguyu umubaze. Ariko Jori kuki asuzuguye muyomba wawe koko? Ntamusuzugura se. Ariko uzi ko turi mu mitungo ye? Ngo? Uzi ko turi mu mitungo ye? Ariko narumiwe koko. Ngo turi mu mitungo ye? Nuko ndimo kansetsa. Bagusetsa ikeze? Uzi ukuntu muri abakinnyi ba filime beza? Mu mitungo ye? Mu mitungo ye. Ariko uzi ko nta sano agira? Njye mama wawe nta sano agira. Reba amaze kubyibuha, amaze gusa neza, ntiyarazi ikifiriti icyari cyo, ntiyarazi inyama icyari cyo, none icyari kunyitura, kunsuzugura tu. Reka nzirye nyine, sima mwazihashye se? Njye reka mbabwire, ngiye kuva hano, urumva? Nze kugaruka wamwigishije icyitwa umuco w'umunyarwandakazi. Banze mbikubwire bwa mbere n'ubwa nyuma. Ntabwo nkeneye agasuzuguro nk'aka ngaka. Hariya nta muco ngira. Ese nta muco mfite? Ubwo se mba ufite? Ngo nta muco ngira da. Umva. Mvana usize ibyo ku meza. Waretse akagenda. Ntabwo nagumana n'aka. Waretse tukarya. Nta apeti ufite se reka mbwire. Utumye umusaza wanjye agenda atariye kubera wowe. Oh, wamuririye se? Nimba utabishaka kubirya reka mbirye. Wowe wari ukeneye inyama nawe bibye wumve ko yese agira neza. None uze kubyibuha nta soni. Kambirye ba numva muhaze.